inama y'abayobozi ba Rayon Sports batandukanye hari harimo guhera ku buyobozi bwa Rayon Sports bw'umuryango ndetse no ku ikipe haba iy'abagore ndetse n'iy'abagabo ndetse hari harimo n'abatoza ndetse n'umukuru w'abafana ndetse na perezida wa Skol biga ku kibazo cya Rayon Sports. Inama rero yemeje yuko abakinyi ba Rayon Sports hagomba kunyuramo umweyo ugakubita ugasigaza bakeya b'ingirakamaro. Gusa benshi bakomeje kwibaza kuri kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports Muhire Kevin. Ni amakuru menshi tugiye tugufitiye, we ntabwo umweyo uje kumukubita, ahubwo nuko hari indi kipe imukeneyeho ishaka kumutangaho agafaranga gatubutse. Ikindi kandi ubuyobozi bwa Rayon Sports bwemeje ko iyi kipe ya Rayon Sports ikwiye kugura izindi ntwaro nshyashya, ubundi yarangiza ikabona kuzikoresha ndetse kandi bakagura intwaro bizeye, apana intwaro z'imfube nk'uko ubutaha ibintu byari byangenze. Bamwe mu bakinyi ba Rayon Sports harimo n'abazamu batandukanye ba Rayon Sports baraza kwirukanwa mu minsi mikeya. Liste y'abakinyi baraza kwirukanwa iraza gusohorwa n'ubuyobozi bwa Rayon Sports. Andi makuru tugufitiye muri kipe ya Rayon Sports nuko transferi zikomeye cyane ndetse kandi umutoza musha we akaba yarangije gusinya, hasigaye umutoza uzamwunganira ndetse kandi n'ikipe ya Rayon Sports ikaba yaramuhaye uwabo yizeye bazafatanya, bazaba ari abatoza batatu. Ndetse kandi turaza kugaruka mu makuru akomeje gucaracara hirya no hino muri ikipe ya Rayon Sports akomeje kuvugwa na benshi ku bafana ba Rayon Sports bafunzwe bazira bakoze amahano muri accident zabayeho ku mukino wawushije ikipe ya Bugesera n'ikipe ya Rayon Sports. Ni Kigali One ikomeje kukugezaho amakuru yizewe kandi azira ibihuha. Wibuka kudushigikira ukanda subscribe ndetse kandi ukibuka no gukanda kunzogera kugira ngo utaja ucikanwa n'amakuru y'imikino tugenda tubategurira mu kipe ya Rayon Sports. Inama ya Rayon Sports yemeje yuko abakinyi batigeze bagaragaza umusaruro muri uyu mwaka. Ubona ko rwose amasabuno atangiye gushonga, bari gushonga nk'amasabune. Abo ngabo bakwiye kuva muri ikipe kuko ikipe ikintu bashaka papasi bafite nuko shaka kubaka ikipe ikomeye, ikipe izamara igihe koko. Ubona ko mu binyejana byose bazaza bagenda bayirahira bavuga ko mu mwaka wa 2025, 2026 ndetse n'indi myaka yose azagenda bavuga ko iyi kipe ya Rayon Sports yahabaye yari ikipe imeze neza ku buryo nta kipe yayihangaraga habe na gatoya. Niyo kipe rero bashaka kubaka kugeza ubu ngubu. Rero bamwe mu bakinyi kugira ngo haze gukorwa umweyo nuko bamwe bagomba gusohoka ndetse kandi hakaza no kugira abandi binjira muri ikipe, abandi bakinyi bashoboye. Benshi rero bakomeje kwibaza kuri Muhire Kevin. Amakuru ya nyayo yizewe nuko uyu Muhire Kevin we ntabwo umweyo uraza kumukubura, ahubwo hari ikipe imwifuza yo mu ituruka hariya mu gihugu cya Sudani, bakunda kuyita El Merreikh. Rwose ni ikipe imeze neza, ni ikipe iryoshe, nayo ni ikipe yiyubatse ku rwego rwo hejuru. Akaba ariyo kipe rero yamubengutse kugeza ubu ngubu. Rero uyu musore wacu agiye kwerekeza aja gukora ikizamini cy'imyitozo ndetse n'ibizamini by'imikino kugira ngo bamurebe koko nimba uyu ari umukinyi bizeye 5/5, dore ko ubwo habaga match ya Rayon Sports na Gorilla ari umukino wa nyuma wa shampiyona, umuyobozi mukuru wa El Merreikh yari yaje kumureba ndetse kandi bakirangiza match baganiye byinshi bitandukanye, ndetse uyu Muhire Kevin abasha kuba yamwemera ko yaza muri ico kizamini akagikora. Kandi uyu musore wacu turamwizeye ko azagitsinda akaza kuduhesha intsinzi ndetse kandi natwe tukabasha kuba twamugurisha bakaduhereza amafaranga atubutse.
byinshi rero ku bakinnyi batandukanye bari kuvuza ubuhuha, ibintu byakomeye cyane muri ikipe ya Rayon Sports, dore ko bamwe bakomeje kwibaza ati ese ninde uragenda, ati ni njyewe, ati ese ninde ati uraza kuba yava muri iyi kipe, dore ko amakuru ubu ngubu ari kuvuga nuko abakinnyi bagera muri 12 aribo bagomba gusezera muri iyi kipe ya Rayon Sports. Niko inama ya Rayon Sports yanzuye, umweyo rwose ukaza uri gukubura, ndetse kandi bakaza kuba binjizamo ndetse n'abandi bakinnyi. Gusa umusore wacu Farenganye kirazira kikazirizwa ntabwo kumukoraho byoroshye, kuko iyi ni intwaro twizeye y'ahazaza hejo, ndetse kandi bamwe mu bakinnyi baraza kuba basigaramo, ndetse n'abandi bagire icyo bamara, bazaryoherwe na shampiyona y'ubutaha, dore ko ho twiteguye intsinzi. Umutoza rero Latifi afahamuwe yangije kugera muri ikipe, ndetse byinshi bigiye gukorwa, operasiyo zigiye zitandukanye, dore ko akeneye umwungiriza, ndetse n'ikipe ya Rayon Sports ikaba yamuhaye undi, dore ko nguyu ari we mutoza mukuru, ndetse abazamwungiriza ni abatoza babiri, harimo n'uyu Rwaka Claude warusanze atoza iyi kipe ya Rayon Sports. Ikipe ya Rayon Sports rero amakuru akomeje kuyivugwaho nayo ngayo, byinshi muzagenda mubimenya uko tugenda tubana namwe umunsi ku munsi. Abafana ho baracyafunzwe ni nk'ibisanzwe, gusa ubuyobozi bwa Rayon Sports bukomeje kubikurikirana 5 kuri 5 kugira ngo hazagire ikintu kizahinduka, nimba koko aba bafana bashobora kuba bafungurwa, cyangwa se RIB ikaba yaca inkoni